nyaruguru ku butaka butagatifu. Abo hambere bahashinje kugira ubutaka busharira bwera bubanje guhongerwa ifumbire n'ibindi byinshi by'inyongera musaruro. Ubu busharire bwabaye imbarutso y'ishoramari rishingiye ku buhinzi bw'icyayi na kawa, abahinzi ubwabo babigize mu ruhare rutaziguye. Abahinzi babyo uyu munsi babyise nk'idateka kubwo kugaragaza ubudasa ko bitagereranywa mu guteza imbere ababigannye. Ntabwo ari imibereho y'abahinzi gusa, ahubwo ni imibereho y'abatuye aka gace muri rusange yariyongereye, kubera ko abakozi babaye benshi kandi amafaranga asohoka buri kwezi muri aka gace akaba ari menshi yinjira mu bahinzi baba n'abahinga ibindi byose. Ubuhinzi bw'icyayi mu karere ka Nyaruguru bwatangiye mu myaka y'1970. Biza benshi batabyumva kuko babifataga nko kubangamira mu buhinzi gakondo bari basanzwe bakora bw'ibihingwa ngandurarugo. Gusa umwaka ku wundi ibyiza by'icyayi byagiye byigaragaza, ndetse bigaragaza ubudasa mu iterambere ry'abaturage. Mu myaka 60 muri hegitare enye zonyine maze guhinga, nibura nshobora kuzajya mbona miliyoni imwe buri kwezi muri hegitare enye. Ubwo nikigereranyo muri urebye nuko turiho dusarura ubungubu. Muri make ni ubukire buriho buza muri Nyaruguru, kuko iyo urebye tuba dusanga mu bukire bw'amashyamba akomokaho amakara n'imbaho, ariko ubu icyayi nicyo nimero ya mbere kizateza imbere abantu ba Nyaruguru. Hari abagikoramo n'abandi kandi hose bagiye babafite, kikazaduha natwe imari nyine tukabona amafaranga. Bivuze ngo ikintu ufite muri Nyaruguru cyose kiraza kubona amafaranga. Mu karere ka Nyaruguru icyayi kirahinze mu mirenge 10. Uyu munsi Nyaruguru hari inganda enye z'icyayi zigitunganya kandi zikora neza cyane. Reka mpere ku baturage ba Nyaruguru bahinga icyayi. Uyu munsi baranyuzwe kandi bashimira ibyagezweho binyuze mu buhinzi bw'icyayi. Agashyamba natemagamo nagatemeragamo nk'imyaka 2, ngakuramo nk'imifuka nka 20. Icyo gihe amakara yari 5 akabamo nk'100 gusa. Ariko mu by'ukuri umusaruro w'icyayi uragenda neza, ubu byose bwo mbona ibiro 190. Urumva ko ukwezi ari ibiro 800, amafaranga asigaye ni 189 baduhembera ku kwezi. Oya, ni ku kiro. Kuri kilogarama imwe ni 189, asigara bamaze kutukata ugakubisha n'ibyo biro 800, urwo amafaranga mbona ku kwezi. Turabishima cyane. Ubu hari itandukanirizo ririmo. Njyewe nkiri ntarahinga, nari mfite nyine aho nahinze hari amashinge araho, ariko uyu munsi hari icyo cyayi. Mu baturage batuye akarere ka Nyaruguru ndi umwe utanga akazi. Ubwo rero urumva ntabwo ntanga akazi, jye nicutse. Ikindi ntabwo jyewe nk'ubu rwose muri uru Rwanda urazi ko hari abantu bashobora kuba bari gutangirwa mituweli, ariko jye ntabwo nkiri umutwaro kuri leta. Ntanga mituweli ntarinze kubwirizwa kubera icyayi. Uriya wenda uwo musozi nari mfite w'ishyamba ntabwo nta musaruro wavagamo, kuko nta biti byari bishimishije byari bihari. Byari bya biti mugabo umuntu agenda agonda ashakamo twamushingiriro. Nta giciro nakubwira wenda ngo cyanganaga gukira mu mwaka, ariko wenda uko byaba kose ntabwo mu mwaka nk'3-5 n'ishyamba nkeka risarurwa nari kugomba kuba mfitemo nk'100 mu myaka 5. Uyu munsi jyewe ku kwezi hakirimo amafaranga ngomba guhemba abakozi, amafaranga yose y'umusaruro wanjye ku kwezi 100. Kuri uku bye n'umwaka urumva amafaranga ko afatika ni hafi miliyoni. Ubona ishyamba ahantu hari ishyamba ubundi risarurwa mu myaka 4-5, ariko nabwo rikaba ritari ishyamba kuko ntiryakorerwaga abantu. Ntabwo twari tuzi gukorera amashyamba kugira uburyo amashyamba byari umusaruro, ariko ubungubu aho nahashyiriye icyayi kirabyara umusaruro. Ubungubu maze kugera nko kuri toni n'igice mu kwezi. Mu gufasha abahinzi bashya binjira mu buhinzi bw'icyayi, umuryango Sikoni wazanye uburyo bw'indashyikirwa bwo guha abaturage inguzanyo bagahinga icyayi, ikazishyirwa buhoro buhoro uko batangiye kweza. Abagiye muri iyi gahunda kufatanya na Sikoni uyu munsi barayishima cyane. Iduha amafaranga y'inguzanyo 190,000 kuri hegitari, ubu ni ukuvuga n'ibihumbi 900 kuri are imwe. Hanyuma
ikaduha imbuto nziza zo guhinga ikaduha abadukurikira n'abatekinisi badukurikira batugira inama y'uburyo bwiza bwo guhinga icyayi kugira ngo kizabyara umusaruro uburyo bwafashije benshi kandi imihigo irakomeje Skone kugira ngo izo mu karere ka Nyaruguru habanje gukorwa ubushakashatsi dusanga ubutaka bwaho bwo mu karere ka Nyaruguru ari ubutaka busharira ariko nubwo busharira n'ubutaka buberanye n'icyayi aho rero ku bufatanye na inzego z'igihugu nibwo Skone yaje gukorera muri Nyaruguru aho twatangiye kuza kuhakorera muri 2017 Skone rero ni umushinga ufite inshingano yo kuvugurura imibereho myiza y'abaturage ba Nyaruguru mirenge dukoreramo binyuze mu buhinzi bw'icyayi aho umuhinzi tumuha inguzanyo y'igihe kirekire kugira ngo ashobore kubyaza umusaruro ubutaka bwe atajya abyaza umusaruro cyane cyane kubona muri Nyaruguru hakirimo ubutaka bwinshi bw'amashingi ubona ko butabyazwa umusaruro mu buryo bw'ubuhinzi bw'icyayi hari uburyo umuntu bamuha amafaranga ni 1900 kuri hegitari agashobora guhinga icyayi bakamuha n'ingemwe iki cyayi gihinze mu karere ka Nyaruguru kiri gutunganywa mu nganda enye ziri hirya no hino mu karere ka Nyaruguru reka mpere mu ibanga ry'ibisi bya Ramba mu murenge wa Mata aho baturuganda rwa Mata Tea Factory uruganda rumaze igihe kinini rufasha abahinzi b'icyayi bo mu mirenge ya Kibeho Mata na Ruramba uburyohe bw'icyayi cyabo ni indakemwa reka mbi Mata ngani Nyabimata ahari uruganda rw'icyayi rwa Nshirikibu Tea Factory uruganda ruri mu nkengero za pariki ya Nyungwe rufasha abahinzi bo mu mirenge ya Nyabimata na Ruhero abahinzi barwo baranyuzwe kubwo kugira uruhare mu kwinjiza amadevize atari make mu Rwanda mu murenge wa Kivu naho ubuhinzi bw'icyayi bugeze heza aho batse uruganda rwa Muganza Kivu ruzwiho kugira icyayi gifite uburyohe budasanzwe uruganda rwubatswe mu murenge wa Kivu rufasha abahinzi b'icyayi mu mirenge ya Muganza na Kivu ndetse n'igice gito cya Busanze ni igihingwa kibereye akarere ka Nyaruguru gafite ubutaka busharira ari bwo bubereye igihingwa cy'icyayi igihingwa cy'icyayi nk'igihingwa ngengabukungu ni gifite akamaro cyane mu karere ka Nyaruguru niyo mahirwe twabonye rero tuzamo turahinga dufite imirenge igeze kuri 5 duhinga mu icyayi hari icyayi bwite duhingira uruganda hari n'icyayi duhingira abaturage tukaba dufite na koperative dukorana nayo nk'abafatanyabikorwa dufashanya nayo ikorana n'uruganda rwa Muganza Kivu Tea Factory ruherereye mu mirenge ya Kivu na Muganza kuri ubu rero dufite abahinzi bahinga kuri hektare zisaga 1000 ariko dufite intego yo kuzagera kuri hektare 2000 mu myaka 2-3 iri imbere tukaba rero dushishikariza n'abandi bahinzi bafite mu bushake bafite mu butaka muri iyo mirenge dukoreramo ya Muganza Kivu Busanze n'indi yose iri mu Nyaruguru aho dukorera muri zone ni icyayi ni igihingwa cyiza kandi giteza imbere akarere n'abahinzi muri rusange ubuhinzi bw'icyayi bwakomeje gutezwa imbere maze hatangizwa umushinga mugari mu mirenge ya Kibeho munini cyahinda na Busanze ubuhinzi bumaze gutanga umusaruro bwubakiwe uruganda rwa Kibeho Tea Factory rumaze igihe gito rutangiye uru ruganda ruhiga izindi nganda zose mu Rwanda mu bunini no mu gutunganya icyayi cyinshi rwaje ari igisubizo ku baturage ba Kibeho munini na Busanze uru ruganda rwa Buton Tea Infusion rutunganya icyayi cy'abahinzi bafashijwe na Skone ndetse n'icyayi cyahinzwe n'uruganda nyirizina azubaka n'urundi ubwo zizaba zibaye 5 bitewe n'uko umusaruro w'icyayi wiyongera ubuhinzi bwa kawa bwo bumaze igihe kinini mu Rwanda dore ko bwatangiye kumwaduka ho bazungu mu karere ka Nyaruguru ubu buhinzi bukorerwa mu mirenge yo mu burasirazuba n'amajyaruguru ndetse n'indi yo mu majyepfo iri ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi ubwo ndavuga imirenge ya Ngera Ngoma Rusenge Nyagisozi cyahinda ndetse na Busanze ubu buhinzi bumaze kugera ku rwego rwiza nk'uko abahinzi bahamya ko byabereye isoko y'imibereho myiza mu miryango yabo
nitaye ku cyambere ni saso umbaza gutegura isaso kabuze kwikaba yawe tazagira ibyatsi tazagiye cyose zabisasiye umuhinzi kutumwegereza imbuto tugakora pepiniere pepiniere tugakora ku masita atandukanye bakaza bakazifata bakazitubura bakazihinga rwa kuzihinga twaduteze ko nyuma y'imyaka 3 tuzabona umusaruro turi kuzakaho ubwo byajyana n'ubwiza bwabyo ubwo mvuze ku bwinshi n'ubwiza rero birajyana nk'uko wabibonye muhinza agomba gusomeka wa yeze neza isa umutuku mbese ifite ibara rihebuje abahinzi bacu tubaguza mituweli abahinzi bacu umwana agiye ku ishuri mu kwezi kwa mbere araza tukamuguriza amafaranga yari ku ishuri akazatwishyura kuri wa musaruro ubwo turi inyungu muhinzi afite ku ruganda ikindi dutanga akazi kuba nk'uko wabibonye dufite abakozi benshi bakora hano mu ruganda ubushomeri ku bantu benshi bigoragabanuka ndetse dukora ifumbire ivuye muri byashwa by'ikawa hinzi yazanye ya fumbire kongi umuturage akayisubirana ku buntu akajya gufumbira za kawa yaturutsemo ubwo numva muri make imirimo y'ibyo kandi ikawa yacu ikiza cyayo igurishwa mu mahanga ntabwo ariyo mu Rwanda twari ikapi z'umwaka washize yagize 89% ku ijana hari n'icyenda rero ni ibisikorinze ku buryo nyine bayikapinze bumva bwa buryo buri hejuru mu gihe izindi zo zitaryoshye tuzinywera nyine hano hafi aha ngaha nyine ariko twebwe yacu mu mwihariko ikayibusanze ijya muri Amerika muri Boston singomba kubura mituweli singomba kubura igitenge cyo kwambara usigaye nambara nanjye igitenge numva nshaka nambara urukweto numva nshaka kandi niguriye ntagombye kubangamira umutware wanjye uyu munsi mu karere ka Nyaruguru habarizwa inganda za kawa 8 kandi zikora neza zigatanga kawa iryoshye ku ruhando mpuzamahanga uretse kandi kugize inganda za kawa mu karere ka Nyaruguru koperative Nyampinga yanubatse laboratwari nziza ifasha mu gusogongera kawa kugira ngo kawa iva mu karere ka Nyaruguru igenda ari nta makemwa kandi yujuje ubuziranenge iyi laboratwari yaje ari igisubizo kirambye ku bahinzi ba kawa mu karere ka Nyaruguru y'umwihariko abakorana na koperative Nyampinga ikorera mu murenge wa Rusengeho mu karere ka Nyaruguru ubundi kawa zera rimwe mu mwaka zitangira kwera mu kwa gatatu zigahondura mu kwa gatandatu ariko noneho muri cya gihe biba binteye guteganya hateganya nimbanzi saruye mu kwa gatatu nkamenya ko ndageza mu kwa gatanu nshyize hamwe mu kwa gatandatu nibamanika iminzani cyangwa se muri ibi biheho tujyana no ku ruganda nkajyana kuri sako kubera ko mfite agatabo kanjye nshime ko byanamfungurije sako ntari nzi na sako cyari cyo Nyaruguru nayo mu kwiziza imyaka 30 abanyarwanda bibuhuye abahinzi b'icyayi na kawa nabo ni umwanya mwiza wo kwishimira intambwe yatewe mu guteza imbere ibihingwa bibumbatiye ubukungu bwa Nyaruguru akarere kafatwaga nk'akibagiranye ariko uyu munsi kubwo imiyoborere myiza irangajwe imbere intore zirusha intambwe kakaba kari kwisonga nk'urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere reka ubuhinzi bwimakazwe bwabo bwa kawa ndetse n'ubw'icyayi bukomeze ubisoko y'amadevize mu Rwanda Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.